reka ibyo kurya byawe bikubera umuti nutarya ibyo kurya nk'umuti bizarangira imiti guhindukira ibiryo iyi ni umurage twasigiwe na Hippocrates muganga w'umugiriki wabaye mu myaka ya kera bivuga ko yavutsaga na muri 1600 mbere y'ivuka rya Yesu akitaba imana muri 1377 mbere y'ivuka rya Yesu uyu rero afatwa nk'ahari watangije iby'ubuvuzi yadusigiye umurage ukomeye yuko ibyo kurya byawe bigomba kukubera umuti nutarya ibiryo nk'umuti bizarangira imiti guhindukira ibiryo iyo umubiri ubyibushye cyane urushya nyirawo kuwikorera wananuka cyane ukananirwa kwikorera nyirawo ubonaho n'undi murage twasigiwe na mutagatifu François de la Salle Socrate yabivuze neza ngo abantu bamwe babereyeho kurya ariko twe turya kugira ngo tubeho nababwiye ko abantu barya kubwa impamvu ebyiri turya kugira ngo tubeho ariko nanone tukarya tugamije kwinezeza kurya kugira ngo ubeho rero nibyo bita homeostatic eating hanyuma kurya ugamije kwinezeza nibyo bita hedonic eating iyo ubereyeho kurya rushimisha kanwa ukazahaza umubiri warya kugira ngo ubeho ukirengagiza uburyo bwo mu kanwa ugasigasira amagara ibiryohera kanwa nibyo birangira byigaritse amagara yacu ahubwo rimwe na rimwe bisharira kanwa bikaramira amagara uburyohe bwo mu kanwa rero nubw'akanya gato ntibuka gushuke ngo ukwibageze kutabereyeho kurya ahubwo urya kugira ngo ubeho hari impamvu nyinshi zishobora gutuma ugomba guhitamo kurya kugira ngo ubeho aho kuberaho kurya muri izo mpamvu harimo n'impamvu zishamikiye cyane ku iterambere ya niba utarakabye inzozi ikintu cya mbere ukwiye gutekerezaho no gukomeza gusigasira ubuzima bwawe kugira ngo ukomeze kugira ubuzima buzira umuze nta wamenya igihe uzakabiriza inzozi nabwiye ko hari abantu bagiye bakabya inzozi zabo bafite imyaka za 60 nabwiye Colonel Sanders uriya washinze KFC yakabije inzozi afite imyaka 65 gumyo ni muzima rero kubera ko nta wamenya igihe inzozi zawe zizabera impamo hari gere n'inzozi ziba impamo zigasanga utagifite ubushobozi bwo kuzibamo kubakabije inzozi namwe rero kugira ngo ukomeze kumva icyanga cy'ubuzima neza biragusaba kugumana ubuzima buzira umuze uzikuba warakabije inzozi ibyo watekerezaga warabigezeho ufite amafaranga yawe ariko utakibasha kuyarya kubera ko hari ibyo muganga yakubujije ugasanga ufite amafaranga ariko hari ahantu utajya iyo ufite ubuzima buzira umuze buri kimwe cyose utunze buri kimwe cyose kikugaragiye gihita kikuryohera ukinezererwamo kubera ko ufite ubuzima buzira umuze ariko iyo udafite ubuzima buzira umuze buri kimwe cyose utunze kijya mu mujyo w'uko ubuzima bwawe buhagaze amafaranga yawe akoreshwa hakurikije uko ubuzima bwawe buhagaze rimwe na rimwe ugasanga uri muri babandi batakaje ubuzima bashaka amafaranga bikarangira ya mafaranga yose batakaje bongeye kuyakoresha bashaka kugarura ubuzima bitagishobotse burya hari indwara ushobora kurwara yatewe wenda no kutiyitaho mu buryo bumwe cyangwa ubundi kubera wenda akazi no kwiruka ku by'isi bikarangira ayo wakoreye yose wongeye kuyatakaza wivuza noneho bikanarangira udapfuye bikanarangira utanakize kandi twize ko sogokuru ukize ari we witabagaho cyane impamvu sogokuru ukize cyangwa se mukecuru ukize ari we witabagaho cyane namwe murayumva baba bashaka yuko hari ikintu azavuga mu minsi ye ya nyuma akaba hari ibyo yasiga urumva bamwitaho rero bakamusigasira kugira ngo azavuge ijambo rijyanye n'abamwitayeho gumya uri muzima rero kubera ko nta wamenya igihe inzozi zawe zizabera impamo ikindi gumya uri muzima niwe warakabije inzozi kubera ko bizagufasha gukomeza kumva icyanga cy'ubuzima neza no kuryoherwa n'izo nzozi wakabije abantu benshi bagera ku gasongero k'ubukire butakibasha kubanezeza
kubera kutiyitaho mu buryo umwe cyangwa bundi no kuvuga kugira ngo umve cyangwa cy'ubuzima neza biragusaba kugumana ubuzima buzira umuze nta buzima buzira umuze inzozi zose wakabya kuri yisi ntacyo zaba zimaze nazanye rero ikiribwa cy'umunsi kugira ngo kidufashe gusobanukirwa ibyadufasha gukomeza kugira ubuzima buzira umuze kubera ko imirire ni ya mbere mu gutuma dusigasira amagara yacu munyemerero nsubiza abantu bambajije ku nyama y'imbeba mvuze inyama y'imbeba abantu benshi bashobora no gutungurwa kubera ko ntabwo ari inyama imenyerewe cyane by'umwihariko nk'hano mu Rwanda no mu bindi bihugu bitandukanye gusa ni inyama izwi cyane mu mateka iribwa henshi mu isi imbeba ubundi ni akanyamaswa gato kari no mu nyamaswa burya zizi ubwenge cyane mu isi imbeba buriya ziri hariye cyane imbeba burya zigira urwenya nk'abantu ziraseka nk'abantu zigira ubukirigitwa nk'abantu zitana amazina nk'abantu zigira ururimi zivugana hagati yazo nk'abantu zifite ubushobozi bwo kumenya amazina y'abantu ku buryo ziba zizi n'amazina y'abantu zibana nabo urugero niba hari nk'umuntu ukunda kuzica mu rugo yahageze mukamuhamagara ngo mwizina zirabyumva zikamenya ko nta mutekano zifite ikindi burya niyo muri buzitege mukabivuga zirabimenya zigahunga imbeba rero zizi ubwenge ziri no mu nyamaswa nye burya zishobora kubasha gutekereza waba warigeze ubona nk'imbeba ireba ibyo mwayiteze nko kuri rwa gakoco cyangwa ku kamashu bitewe n'uko wenda mukita imbeba yagera nko ku kamashu ikakareba ikitegereza ikanga kugakurikira ikigendera cyangwa se rimwe na rimwe ikajya gufata nk'ikintu runaka mwashyize ku kamashu yigengesereye kabone nubwo yafatwa n'akamashu ariko uko kwigengesera bigaragaza ko harimo ubwenge harimo no gutekereza ikindi murabizi ko imbeba igira n'uturemangingo twenda kumera nk'utw'abantu niyo mpamvu ipimirwaho ibintu byinshi mu bushakashatsi ikintu cyakwica imbeba burya n'umuntu ni cyamurebera izuba uretse ibyo byose rero n'ibindi ntarondoye imbeba ni inyama inurira kubatazinepfaguza nahani wacu hari abantu borora imbeba ariko izi mbeba abantu binaha borora bamwe bazita ngo ni za kizungu ziraribwa rwose mu buryo busanzwe yaba izi nzungu rero izo ngito mwita izi nzungu nizo twakwita izo ku gasozi ahandi henshi mu isi ntabwo bazirobanura ni ikiribwa kizwi kandi cyitabirwa na benshi mu bakunda akaboga k'imbeba kurya muyibona ari nto n'akarizo karekare abayishonnyeho bemeza ko nta yindi nyama inurira nkayo kurya imbeba rero ni ikizira mu mico itandukanye y'abantu ahanini bitewe n'imyemerere ijyanye n'iyobokamana abandi bitewe no kutabimenya wenda no kutamenya ubwiza bwayo bikanajyanira n'imyemerere ijyanye n'ubwoko bwo gutinya ko yakomokwaho indwara zitandukanye ariko uretse ibyo ubundi imbeba ni ikiribwa cyihariye ku bantu bakunda ako kaboga iyo uje nko muri Afurika abantu bazwiho kurya inyama y'imbeba cyane nabo muri Malawi abaturage bo mu gihugu rwose cya Malawi barya imbeba bigatinda mu duce tumwe na tumwe twabo no muri Amerika nko mu burengerazuba bwa Virginia barya imbeba rwose wagera muri Aziya ho n'ibindi bindi Vietnam nicyo gihugu cya mbere ku isi mu kurya imbeba mu Buhinde barazirya muri za Taiwan za Thailand Philippines Cambodia mu Bushinwa muri Espagne barya imbeba Spanish cuisine abantu barayizi yuko imbeba irazwi cyane barya imbeba cyane rwose n'i Burayi ntabwo basigaye nk'iyo ugeze nko mu Faransa hari uduce tumwe na tumwe rwose turya imbeba ku mugaragaro
nahari ya muri za Victorian Britain abaturage baho barya imbeba rwose. Henshi mu isi inyama y'imbeba ni funguro ryizewe nk'uko n'inyama y'inzoka ari funguro risanzwe kuri benshi mu isi. Nubwo ari inyama ikunzwe ariko yakunze gutungwa gatoki yuko abantu bakwiye kuyitondera, nitungwa rishobora gukwirakwiza indwara nyinshi mu mubiri w'umuntu. Gusa abakunzi bako kaboga bamwe ntibabikozwa, akenshi bashingira ko kanabamo intungamubiri zagiye zigaragazwa n'abashakashatsi yuko ari kimwe mu biribwa rwose bishobora gufasha cyane mu guhangana n'imirire mibi. Iyi nyama igira ibitera imbaraga, igira ibyubaka umubiri, igira ibinure n'izindi ntungamubiri. Abantu rero bayirisha ubugari naho muri za Malawi, bayirisha umuceri hari mu Bushinwa. Ni inyama iryoha ku bantu bayihekenyeho rwose bakayumva. Nibyo koko iyi nyama ititondewe yateza akaga umubiri, cyane ko hari ubwoko bw'imbeba bufatwa nk'ububa mu burozi bwica, harimo nk'izitwa za typhus cyangwa se hari zitwa toxoplasmosis. Ubu ni ubwoko bw'imbeba bubamo n'uburozi bushobora guteza akaga umubiri w'umuntu. Ariko nyuma y'ubu bwoko habaho n'ubundi bwoko bw'imbeba nyine bukunze kuba mu mirima y'umuceri, buzwiho kuba nta kibazo na kimwe butera ku muntu waburiye. Imbeba rero ni isoko y'intungamubiri zitandukanye, cyane cyane nk'ibyubaka umubiri. Bituma imbeba iba inyama y'ingirakamaro cyane mu gufasha mu mikorere y'imikaya, haba mu kwikanya no kwirekura ndetse n'uburyo imikaya ikoranamo hagati yayo ndetse n'uburyo imikaya iteye. Izi ntungamubiri zibigiramo uruhare. Iyi nyama kandi inafasha mu kongera ubudahangarwa bw'umubiri. Iyi nyama inafasha mu ihererekanya makuru. Ikindi ni uko inyama y'imbeba ifasha mu kuringaniza amatembabuzi mu mubiri wacu. Iyi nyama kandi yongerera ingufu umubiri. Ikindi ni uko izwiho gufasha uruhu n'umusatsi gusa neza. Nyama y'imbeba iri mu nyama zongera ibivumbikisho mu mubiri, ku buryo umuntu ukunda kuyirya ashobora kugira ubushobozi bwisumbuyeho bwo guhangana n'inzara cyangwa se n'ibihe by'inzara kurusha umuntu utayirya. Kubera none intungamubiri ziyigize iri mu nyama zifasha mu gusana uturemangingo twangiritse cyangwa se kuvugurura udushaje, kimwe no gusimbuza nyine utwo twangiritse cyangwa se twapfuye, akaba ari nabyo bituma dukomeza kugira ubuzima buzira umuze. Iyi mikorere rero inahangana n'uburwayi butandukanye bwa kanseri z'ubwoko butandukanye. Ibi rero bituma imbeba iza mu biribwa bishobora kurwanya ibibazo by'imirire mibi cyane. Imbeba ziri no mu nyamaswa zororoka vuba cyane. Urumva kuzorora byafasha guhangana nibura ry'ibiribwa, niba zororoka vuba urumva biroroshye cyane yuko zaboneka ku bwinshi. Abaziriye bavuga ko nta nyama inurira mu kanwa nk'inyama y'imbeba, banemeza ko irusha kure uburyohe inyama y'inkoko. Kurya inyama rero y'imbeba ni bimwe mu bintu rwose bikundwa n'abantu benshi, by'umwihariko bayigeragejeho bwa rimwe. Wagera mu Bushinwa ho bikaba akarusho, bo barenze no kuyita akaboga gasanzwe, bayita umuti. Mu Bushinwa hari ubuvuzi gakondo bwaho, aho n'umurwayi wa asima bamugaburira inyama y'imbeba ikivuka ako kanya, cyangwa se inyama y'imbeba ikirakana. Biri muri bimwe rero mu bintu ngo byoroshya uburwayi bwa asima, bigakoreshwa nk'umuti w'indwara ya asima. Ibi kandi ni nako bifatwa nko mu bihugu nka za Papua New Guinea, ko bageze no ku rwego borora imbeba zikagera ku rwego zigira ikiro n'igice, kubera uburyo bazi yuko imbeba ari imari rwose hari. Gusa nanone abantu bahitamo kutarya imbeba bitewe n'ibindi nyine byagaragajwe n'ubushakashatsi, ko zishobora gukwirakwiza indwara zitandukanye ahanini hashingiwe ku byo zirya.
ariko ari nk'imbeba wenda wakurikiranye kuvivutse kanoneho uganahitamo ubwoko bwiza bwazo kuyirya bavuga ko ntacyo bitwaye hakirindwa rero bwa bwoko bw'imbeba nababwiye haruguru za typhus na za toxoplasmosis izizo zishobora no guteza ibibazo byinshi mu mubiri w'umuntu cyane cyane nk'ibyagaragajwe nk'ibishamikiye ku rwungano ngogozi ndetse n'ibindi bibazo bishobora kugera ku bagore by'umwihariko batwite izi mbeba zishobora gutuma nk'inda zivamo by'umwihariko ku bagore batwite cyangwa se abana bakavuka bafite ibibazo icyo wasigarana nuko inyama y'imbeba ibamo intungamubiri pe habamo ibyubaka umubiri habamo za proteide za hydrate de carbone habamo lipide fosfore ya nubwo ko butandukanye bwa za vitamine murazi yaho bakanayifata nk'umuti w'indwara zitandukanye gusa ariko ukanazirikana ko ari n'inyama yo kwitonderwa bitewe n'ubwo ko bagazo bumwe na bumwe buteza ibibazo bimwe muri ibyo bibazo rero hakaba harimo nk'abarya imbeba bakagira ibibazo mu nzira y'ibiryo nko kuribwa mu nda kugarura gucibwamo bitewe n'uburozi buba bwaturutse muri izo nyama z'imbeba cyane cyane ziriya nababwiye haruguru zo kwitonderwa ubwo burozi rero bushobora no gutera ibibazo mu nzira z'ubuhumekero nyama y'imbeba rero ni nyama abayimenye ntabwo bayishidikanyaho na gatoye ntabwo bayishidikanya wenda abatarayiryaho abatayizi nibo bashobora kuyishidikanyaho ariko nimwe mu nyama abantu bavuga ko ari imboneka rimwe rwose